Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Radio yacu TV, nkuko bisanzwe rero kuri Radio yacu TV ntago mba ni njyenyine muri iminsi mba ndi kumwe na mugenzi wanjye Boyster. Ya Boyster, nizere kumeze neza. Meze neza cyane Modric, ibyishimo ni byinshi cyane cyane cyane, ariko ntago ari njyewe njyenyine, ni ku bakunzi ba Radio Sport muri rusange. Ya abakunzi ba Radio Sport rero ngo bamwe bararanye inkweto nawe mbona hirya no hino rwose, bamwe ebana kabisa byarenze bigera mu masasa bazijoro, mbona abakunzi b'ikipe ya Radio Sport iransinzi ishobora kuba yabakoze ahantu. Ni ukuvuga ngo Modric njyewe navuye mu muhanda hakiri kare, ariko invitation nari mfite z'abakunzi ba Radio Sport, iyo nza kuba nari mfite umwanya wo kuba bazitabira. Ni ukuvuga ngo byari bugere mu gitondo nyine, nawe urabizi byari ibirori abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport rwose baraye mu bicu. Boyster, ikipe ya Rayon Sport imaze gukina match nyinshi ariko si nkubeye, iyi niyo match yakinnye nanjye numvaga sinzi ko nabikubwiye umutima uruhagaze, niyo match yamagaritse yakipe ya Gatarira komeye. Simba beshye nanjye Sunrise nabonye hari ejo ku munsi w'ejo, yari gatumwa rwose ntababeshye bareyo, iyi Sunrise yari gatumwa ntagumamye ko ari yo Sunrise. Wenda reka tubuze kubigaruka, reka tubanze duce mu bitekerezo by'abakunzi ba Radio yacu TV bakomeje kugenda batwandikira. Uwitwa Mukunzi Gadi reka mpere kuri uyu bita Mushimira Imana Joseph ati gusa mwaganiriye neza ariko kuzamura ibiciro si byiza kuko habaye ari bibiri byatuma haza benshi kandi izo depanse n'ubundi uko abafana baba benshi zagabanuka. Ya ubu ngo rero ko witwa Mushimira Imana Joseph agaruka ku kiganiro ku munsi w'ejo Boyster twakoze uvuga uti rwose ibiciro by'ibihumbi bitatu ati ndabona ntacyo gitwaye, ariko warabonye ko abantu bari bake muri stade. Yego ntago bari nkuko ariko Modric impamya ko impamvu ari ukubera biriya biciro by'ibihumbi bitatu. Uwitwa Mushimira Imana Joseph kandi yongera avuga ati mbakundira ko mudahisha amarangamutima yanyu, turabareyo reka ubwo rero akari witwa turabareyo Mushimira Imana Joseph yakomeje kugenda atanga n'ibindi bitekerezo. Mushimira Imana Joseph ati ikaze Boyster, twari tugukumbuye cyane, arakoze cyane, gusa ntarungu twagize kuko Modric yarahabaye ashwanyaguza. Ubwo ngo witwa Mushimira Imana Joseph rwose bakomeje kugenda atanga ibitekerezo bye rwose ebana kabisa, turagushimiye Mushimira Imana Joseph. Nzaramba nawe Ernest aragira ati wakoze Modric kutuzanira Boyster big up. Ya ubwo akaba ari uwitwa Nzaramba Ernest twizere ko rwose umeze neza. Undi ni uwitwa Mukunzi Gadi ati Modric morning, gahunda ni ugutsinda gikundiro tuyiri inyuma, ubwo iyi ngisho kuba yaraje mbere yuko ubwo insinzi nizere ko Gadi yarahibonye, nizere ko nawe ahari akomeje kugubwa neza. Hari n'undi rero nabonye wanyandikiye kuri WhatsApp nawe avuga ati rwose ati ikipe ya Rayon Sport nigire iza n'umwataka ati kubera ko rwose dukeneye umwataka. Ibyo nibyo bitekerezo abakunzi ba Radio yacu TV bakomeje kugenda batanga. Boyster rero ku munsi w'ejo byari ibirori, ariko kandi hari abagabo baje kugira gutya barigaragaza ku buryo budasanzwe. Umugabo bita rekose mugaruke haje iragonde yereka ngo ugize kuri Modric. Uyu ni umukino wa kabiri haje anyiyeretse, anyereka ko haje ari umukinnyi ku ruhande rw'iburyo ushobora kuba yagukorera yagutungura isaha yari yose, akaba ejo yatanze assist zigera kuri ebyiri ndetse harimo n'iyavuyemo igitego. Modric iraguha haji nkuko hari ingingo yakomeje kugenda bigarukaho, ni umukino udasubirwaho. So rero Boyster, reka tugaruke muri rusange ku mukino ekipi ya Rayon Sport yari iri gukina ku munsi w'ejo n'ikipe ya Sunrise. Yari ikipe ya Rayon Sport yakoze impinduka, ni ikipe ya Rayon Sport itari ifite abakinnyi bayo bamwe bimena, kuko nk'uwitwa Onana ntabwo yigeze agaragara mu kibuga, uwitwa Mbirizi Eric ntabwo yagaragaye, ni Ishimwe Blaise Rwatubye Abdul Mitima Isaac n'abakinnyi benshi batigeze bagaragara ku munsi w'ejo, abitwa Bawusaruwe abo bose ntabwo ku munsi w'ejo ekipi ya Rayon Sport yabifashishije. Na Mbirizi Eric abantu benshi rero bari bahagaritse bareba kuri benshi bakavuga ati ninde muntu uri buze agakora ikinyuranye, byari ikibazo gikomeye. N'ekipe ya Rayon Sport yabanje umukinnyi mwiza mu Ramadhan Kabuye ukomeje gukonfirima kabisa abantu bati n'ubundi ati ekipe ya Rayon Sport ikoresha abanyamahanga bane, ariko uyu nguyu murekere mwiza. Ni ukuri rwose Modric ni umupeto udashaka gukora ikosa na rimwe, urabona ko ari gukina umukino w'abapro, nago nyine ari wa mukinnyi wakwirara cyangwa kuri kosa ku buryo rishobora kuba ryabyara igitego. Byumvikane ko rwose ku munsi w'ejo ubwo
nanjye nakomeje kugenda nkumfirima ko Ramadan Kabuye uburyo abahagaze mu izamu uburyo ahagarika defense ye bigaragara ko rwose ni umukinnyi w'umuhanga cyane so kandi atuje Modric atuje ya mwana Ricard niba sinzi ko nabivuga kabisa nyine twagiye tubona abazamu benshi nka Bonelli ndamwibuka Bonelli abayasha ko abashwana n'abadefenseri bi atabaho ubuhumekero ariko ni umwana ufata baraka wabwiye ati mwe mugende gakye mutuze mbese n'umwana ugiye kureba kabisa Kabuye ebana kabisa numukinyi mwiza so umukinyi wo kwirwa rwose umuntu ashidikanyaho numuzamu mwiza navuga ko rwose umuntu warangiye ikipe ya Rayon Sports uyu muzamu yamurangiye yayirangiye umuzamu mwiza so kuri kabiri rero hari hari umugabo umaze gukonfirima hari hari umugabo benshi bavuga atabitwa basere mugo babirya kuri ra kabiri y'amavubi n'abamborenga bati baraje rwose bahure n'umugabo bita Mucyo Junior Didier eh Mucyo Junior ariko ah nane ndemo twane mu nyamakuru twa twicaranye ho kugiye itangaza makuru ntavuze Junior ejo yakoze ikosa Modric ryari ridukozeho ariko abadefenseri hafi ya bose bakunda football ni umukino w'amakosa ariko ngo yaba ekipe ya iyo ataza kugira ndize Samuel hariya Modric karika tubaye gusa yuratandukanye no kuvuga ngo hatari kuvuga ngo habaho ikosa na Rayon Sports niba yatsinze kuko hari ikosa riba ryakozwe kugira na Sunrise ibe yatsinze niyo mvuye football nyine ni football ibitandukanye n'indi mikino burya imikino y'amaboko yo iyo umuntu akurushije aragukubita ariko muri football ushobora gukora ikosa rimwe gusa rika kubyarira ibindi kandi ikipe wari wayihatse iminota yose kuri kabiri Junior kuri gatatu rero hari umukinnyi bitaganije Eri nawe amaze gukonfirima ni mu gihe kandi mutima wa defense hari hari ndizeye Samuel ebana kabisa abantu bagati uyu we niwe nyirirugo undi ati niyo katabuti yaza ndagukwita sorry bwatuzanya kwigendera ati niyo rwatubye Abdul yaza ati nyiri rugo twaramubonye uyu nguyu niwe wadusimbureye katabuti uwo ngo akaba ni ndiza Samuel ni mu gihe kandi mu mutima wa defense nanone yarari kumwe na mugenzi we ngenda y'Imana Eric wari wasimbuye mitima Isaac uri mu mvune Modric abantu bakomeje kugenda bavuga bati uyu ndize Samuel umushinga inamba ku rugamba nazo zageze zizira birashoboka ko yahamagarwa n'inamba ku rugamba ni mu gihe mu kibuga hagati equipe ya Rayon Sports yifashishijwe uwitwa Master ndetse na Paul Were ubwo byumvikane ko Master kina gatandatu Paul Were ari guca ku 8 ndekwe Flex ari gukina ku 10 uruhande rumwe rwacagaho Arsene urundi ruhande ruri guca Haji ni mu gihe kuri point equipe ya Rayon Sports hari hari Musa SN Modric mu basimbura ubwo urumva haje kuzamo Musa Kamara muwasimbura hari harimo abakinnyi benshi reka tugabanze tugaruke kuri ekipe yari iri mu kibuga ni ekipe wabonaga ko ni ekipe yari iri tayari ni ekipe nyine yaburaga abasiniya benshi ariko nubwo yaburaga abasiniya benshi ntabwo byayibujije kuba yakina neza umukino kabisa uryoheye ijisho njyewe mita ya mbere nayo na Rayon Sports yari yabikoze ariko nanone Sunrise iri hariya mbega Sunrise ariko Rayon Sports yaburaga abakinnyi benshi Rayon Sports yaburaga abakinnyi benshi Sunrise ifite abadefenseri yakuye mu mirenge ngo Kagame Cup urumva ntabwo batuma barikora hasi mbega abasore imbaraga bafite Modric bakina ariko ibintu byo mu gitondo defense y'uko kumena Barose era defense nange igezweho so yari defense unavuga ko rwose yari solide yari ikomeye cyane rwose ariko Musa Eseno nyine yakomeje kugenda agerageza ariko nanone yabantu bita Musa Eseno ntaga ari umwataka unogeye ekipe ya Rayon Sports kubera ko Rayon Sports nabonye match ejo yakinnye yari gukoresha ku mpande cyane urumva yakoreshaga ku ruhande rwa Haji ikoresha no ku ruhande rwa Arsene bagakomeza bakoresha impande nyine kugira ngo barebe ko wa mukino wa Isen wa ndo gutsinda ibitego by'imitwe kwa kundi kwiwe yaza kugerageza ariko ejo byari byanze ejo Musa Eseno unavuga ko mu bakinnyi byanze muri Rayon Sports umuntu bita Musa Eseno n'umuntu bita Arsene bakomeje kugenda babeshya abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports kuva umupira utangiye kugera aho bapfiriye mu kibuga cyangwa se Musa Eseno yaje no kurangiza match so ni match rero twavuga ko yari ku rwego rwo hejuru ariko Boyster ekipe ya Rayon Sports yagiye kubona igitego abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports imitima iban itari mu gitereko abakunzi ariko igitego kiraryoha kuva championnat yatangiye twakinye match ya Police dukina match zindi zari zikomeye ariko iyi niyo match navuga ko yari ikomeye kuruta izindi match zose ekipe ya Rayon Sports nibyo nabwiraga abakunzi ba Rayon Sports ku munsi w'ejo iyi ni match twakinnye ni match nyine twakinnye dutegereje amanota 3 kandi tuyakeneye Modric aya amanota 3 yarakenewe kurenza ibindi byose Boyster rero arabakinnyi bakomeje kugenda bigaragaza umukinnyi bitira gwa Haji ku gitega ekipe ya Rayon Sports yatsinze ni umukinnyi wakoze akazi gakomeye cyane ni umukinnyi wafashe baro ariko urumva ni baro yamugezeho n'undi ivuye kwandikwe baro umugabo arayifata
abanza areba uburyo abadefanseri bahagaze, aca mu badefanseri babiri yanga guhita shota. Aha ngaha benshi baravuga se bati iyo abari Arsene abarasane ku rukompra kabisa ntacyo yitayeho. No kuvuga ngo Modric irauna haje ibintu yakoze yahaye nubundi yarashatse guha baro umuntu wari uyimuhaye nubundi yashatse kwimusubira yafashe baro we none areba ahantu yarageze muri Angle Film abona ko gutsindira muri Angle Film bidashoboka ashaka kugarura baro muri surface none baro irazigera kuri Paul Weller. Paul Weller nk'umukinnyi mukuru nk'umukinnyi z'ubwenge arareba abona ntiri mukaguruke aravuga ati baro ninyitera irajyamo nabi ntago deja ntago iri bujye mu izamu nkuko mbitekereza arangije baro arayitaza ibana kabisa baro yese yitaza ukuntu kuko abadefanseri ba Sanders bari basiko ari Paul Weller yagiye gukina arayitaza baro itirukira kwandika Flex barira hano nkariya kuri ndepe Flex kuri bya bishoti bye ebana cyamukundi bego umukwaje cyerwo se tsanzwe mumenyereye ukuntu atera urumva Sanders ifite umuzamu wari wigize ingwe ntanubwo yamenye uko byagenze ariko ntanubwo yamenye uko byagenze ntanubwo yigeze abona baro subiza inyuma urebe kino gitego rwose iki ni igitego rwose navuga ko uburyo rwose uyu mugabo yaje gufata baro agira gutya ayihereza Paul Weller arayireka arangije ndekwe fesi yabuye ande ogira subiza inyuma gato urebe igitego mbe ariko umuntu ukishime cyane umuntu bita musa ese niyakishime nawe ugitsinda ariko nyine nibyo ariko boyster iki gitego cyaje giye abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports match irangiye baririmbye ubukinnyi bita Haji bamuhaye amafaranga imipira buzuza noneho umugabo bita Tayadi cyangwa se Jean Fidel Uwayezu yaje aje guselebura nyine insinzi imbere y'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports. Abafana ba Rayon Sports bakomeza kugenda bamubwira ati ongerera amasezerano Haji, ongerera amasezerano Ndekwe. Ariko Modric ibyo bano basore bagomba kubongerera amasezerano kuko Ndekwe yarakonfirmye ku buryo bana yakongererwa amasezerano kubga ubona ndikuye yarakomfirmye je kubganje ndikuye yarakomfirmye imikino yose akinye giye kintu kintangaza ndikuye ntagari umukinnyi mukuru ariko urumva ugiye kureba ku myaka ye igendekwa amaze mu kibuga ntagari umukinnyi mukuru ariko yari mu kibuga ubona asa nkariwe uyoboye iyi Rayon Sports ubona yuko niba ubwira abantu ukabona bwi Paul Weller ati wari gukina gutya ukabona best arakina nk'umuntu mukuru reba ukuntu yagurukije bari yamaze gutsinda igitego nicyo kintu cyonyine ndikureba nyine ndekwe amaze kwiyumva yari yakiriye yarabyakiriye ari ibintu njya numva abantu benshi bakunda gukomentaho batsinda ndekwe na ati nibashaka ukuntu ati bahekera gutya ati bazamure usarwe ndekwe ajye hanze ndababwiza kuri usarwe ntagarusha ndekwe amaze gukonfirma ko ari umukinnyi mwiza n'umukinnyi utanga ritime n'umukinnyi ufata baraka yirukankana akaba yigeze ku indi zamu nubwo abantu bamushinja ngo atindana baro ariko jubanze urebe ese atindana baro atekereza iki ese ni gake ntagakunda ndakunda gutakaza baro ko arakomeye afite imbaraga n'antu nyine n'umukinnyi wakuze imbura ese nabwo kuko ndekwe uburyo navuga ko muri iminsi asa nkaho nawe rwose ari umwe mu bantu basa nkaho bahetse rensi kandi ndekwe kuko n'umukinnyi mutoya n'umukinnyi udafite imvune nyinshi kuko ni wa mukinnyi utazasanga hari match yasibye nyinshi ngo yavunitse avunika gake kuva namumenye kuva ari muri za kuko uyu ngiye muzi ndekwe muzi akinira ikipe bita ya ikipe ya ikipe Batista yatozaga pepiniyeri kuva akina muri pepiniyeri kuva agiye muri Marine akaza muri Gasogi n'umukinnyi nagiye nkurikirana n'umukinnyi rero utagira ibintu by'imvune nyinshi cyane navuga ko rwose ari umwe mu bakinnyi ekipi ya Rayon Sports izakomeza kugenda. Modric rero abakunzi ba Rayon Sports bakomeje babwira Ritadi ati rwose ni wowe wacu ati imikino ibaye ngaye tudatsindwa twaherukaga muri 95 imikino itandatu ariko ni myinshi tudatsinduranye cy'amanota 7 ku munsi wa gatandatu hagati ya Rayon Sports n'ikipe ya APR rero ngo byibuze buri kuri Rayon Sports kinyi igomba gushyiramo ikinyuranyo hagati yayo n'ikipe ya APR yubikane ko rero abakunze ikipe ya Rayon Sports rwose bari bari mu bicu bishimiye insinzi nabuze mbona hirya no n'akanyenyeri bagakanda ku bwinshi nabonaga ama screenshot mu magroupe agiye atandukanye nabonaga rwose abakunze hari n'ukuntu hari n'akantu keza ejo nabonye nagiye kubona mbona aka message gaturutse rwose kuri MTN kavuga kati ishyigikira ikipe yawe nabuze mbona ariko hari abayovu bakomeje kugenda babyirushuka mu magroupe tubanamo ati MTN nikomeje kugenda gutera gahinda
Sarero Poster reka dushimire abakunzi ba Radio Yacu TV mukomeze kugira mutwereka ko turi ku 5:5 ubwo uwitwa Shalibaru nago ibitekerezo bya mbisomye hano rwose uyu ni umuntu waduhaye igitekerezo turi buze kuganiraho mu kiganiro cyacu cya kabiri so reka tubashimire rero iyi abari Radio Yacu TV nkuko bisanzwe Mbandi Modric na Boy Start 50 nkuko bisanzwe so Poster rero nizere ko uye kugira umunsi mwiza ariko ibiganiro byo birakomeza kuri Radio Yacu TV bagubwe neza ciao ciao utabura Creo ni wowe nkunda ni kimenye